Yes, afana ya siporo, nongeye kwifuriza ibihe byiza cyane aho muherereye hose mu nce z'igihugu zitandukanye. Ubu tugiye kujya muri Rayon Sport, amakuru meza, amakuru menshi cyane. Tugiye kumanza kumva ijambo rya perezida wa Rayon Sport, Tadeyo, ubundi tubone kwinjira muri Rayon Sport, twinjire mu bigendanye n'abakinnyi. Ariko reka tumanze twumve ijambo ry'umugabo mukuru muri Rayon Sport. Reka twumve perezida Tadeyo. Hari abakinnyi, ntabwo ndi bubajyemo cyane, hari abakinnyi babiri cyangwa batatu dutegereje bashobora kugera ino ejo, bitarenze ejo bundi, nabo tukabareba tukagira ngo tubongere muri ntuze dufite, mu ikipe dufite, kugira ngo bongeremo amaraso. Uwo yari perezida wa Rayon Sport kabisa, umaze rwose gutanga ikiganiro ku kinyamakuru Inyarwanda, kabisa amaze rwose kwiprononsa, avuga ati: "Rwose abakinnyi barahagera, ntimuhumure." Ariko uyu munsi bishobora kudakunda nk'uko nari nabibabwiye kuri video yabanje. Rwose like biri confirmed nuko ari umusore Sekajugo, rwose ari muri abo bakinnyi bagomba kuza muri iyo siporo. Ni amakuru nari nakuye ahantu hizewe. Yes, reka turebe ese abandi bakinnyi bashobora kuza muri Rayon Sport, ese bimeze bite? Ubundi Rayon Sport gahunda zihari ni izihe? Murabizi ko umukinnyi w'umunyakameroni, Innocent, kabisa uriya mukinnyi we baramushimye, igisigaye ni ugusinya, kuko nawe bamaze no kumvikana amafaranga n'7,000 by'amadolari. Ubwo uwo ni uwa mbere uri muri Rayon Sport, bisa nkaho byarangiye. Vianney Sekajugo nawe rwose birasa nkaho byarangiye, ubwo hasigaye gusinya. Ubwo alright, harabura umukinnyi umwe hagati ya Fahad Bayo ndetse n'umunyagineya. Ubwo sinzi uko bimeze. Mbabwire ko uyu musore Vianney Sekajugo ashobora gukina kuri nimero 9, akaba yakina nk'umuwinga, mbese afite poste nk'iriya mukinnyi wa APR yose, Denis Omedi, n'abakinnyi bafite inoza, ubona ko bafite forme zimwe, ubona ko umwe ashobora gukina ku 9, akaba yakina no kuri wing. Urumva ko ari ibintu byiza cyane. Ubwo icyo nabwira ni uko Rayon Sport rwose abo bakinnyi bagera kuri batatu nibo nabashije kumenya. Nimba hagati rwose y'umunyagineya ndetse na Fadi Bayo, ubwo haragira umwe aza cyangwa se haze bose uko ari bangahe, uko ari babiri. Rayon Sport sinzi nimba iragura abakinnyi bane, ariko abakinnyi nzi ko rwose bahari ni uriya munyakameroni uri muri Rayon Sport n'ubundi utarasinya, hakaba na Vianney Sekajugo, ndetse na hagati ya Fadi Bayo n'umunyagineya. Ubwo turaza kugenda tureba uko biraza kugenda bikomeza kugenda. Ubwo gahunda nizo. Andi makuru meza cyane muri Rayon Sport: Rayon Sport imaze gukora akajeste keza cyane. Amakarita, ngira ngo abantu benshi mutangiye kugenda mubimenya ko Rayon Sport isohoye amakarita ariho logo zayo cyangwa se ibirangantego bya Rayon Sport, ugasangaho amakarita meza cyane. Rayon Sport imaze kuba yasohora rwose amakarita asanzwe, abantu musanzwe muzi, abantu dukina, ariya makarita rwose asanzwe inyuma kuri hariya habaga ari abantu b'abazungu. Rayon Sport yahise ikubitaho ikirangantego cyayo. Ubwo abafana Sport ni muyagure mwirukanka mwishimye, muzamure ekipe yanyu igiye ku rundi rwego. Right, reka mbabwire ngo andi makuru, fan club Rayon Sport yongeye, fan club zabaye 80, yongeye fan club, yongeyeho fan club zigera kuri enye, zabaye 80 kabisa. Rayon Sport urumva ko iri mu murongo mwiza cyane. Ubwo icyo nabwira ni uko rwose Rayon Sport imeze neza cyane. Perezida rwose amaze gutanga excuse ye, aravuga ati: "Abakinnyi bo barahari, ariko baragenda baza umufiririzo." Nicyo nambabwiye, abakunzi ba Rayon Sport. Amakuru yo nakagaruka, murajya mumenya n'andi makuru menshi cyane uko iminota iragenda yisunika, amasaha yicuma, iminsi igenda yisunika, nuko bimeze. Ciao ciao.